Ejo twari babwiye yarabwira ati uyu munsi turaza kugira umunsi udasanzwe. Ntabwo usanzwe. Njyenyine uyu munsi mugenzi wanjye Jacobin ntabwo yashoboye kuboneka kubera impamvu zigiye zitandukanye, ariko nawe ahari ndabizi ko ari gutegura ibindi bintu byiza cyane tuzabagezaho ku munsi uboneka, umunsi azaba yabonetse w'ejo cyangwa ejo bundi. Hanyuma turi ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa gatanu cyangwa Gicurasi. Ni umunsi abarasta bose muri rusange ku isi yose bizihizaho, wagizwe umunsi w'abarasta, ariko abari isabukuru ya Bob Marley. Niyo mpamvu uyu munsi ntabwo ndi njyenyine, ahubwo turi kumwe n'abatumirwa tugiye kuganira bakatubwira byinshi ku bijyanye n'uyu munsi, ndetse nuko Boba wumva ndetse n'injyana ya reggae muri rusange. Ntabwo ndi njyenyine rero, reka batangire batwibwira, ubundi turakomeza showbiz trend yacu. Reka mere iburyo bwanjye Rasta. Greetings in the name of Jah Rastafari Selassie, I defeat the Imperial Majesty, King of the King, Lion of Judah, mwami w'abami, mutware w'abatware. I am Ras Kimeza in the place. Yes, man. Mwita Ras Kimeza. Hirya rero noneho sasa. We give thanks and praises to the Most High Jah Rastafari Selassie, the first. Yes, my name is Mike Rasta. Rasta Mike. Yes. Mwabonye rero nibo batumirwa mfite uyu munsi, Rasta Kimeza na Rasta Mike. By'umwihariko ndabizi wowe wakunze umuziki kuva mbere, wakurikiye injyana ya reggae, aba bagabo urabazi kuko bafite amateka akomeye muri uyu muziki by'umwihariko reggae hano iwacu mu Rwanda. Siko bimeze? Yes. Hanyuma aho ngaho kuri screen uri kuhabona nimero, iyo nimero iherwa n'0 3, ushobora kuyikoresha utwoherereza ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp, ubundi ubutumwa bwawe tukaza kusoma hano mu kiganiro. Guhamagara ntabwo byemewe kuko iyo nimero ntabwo ihamagarwa, iyo koherezaho ubutumwa gusa cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp. Hanyuma reka mpere kuri Rasta Kimeza. Meze fresh. Fresh. Ewan, uyu munsi ni umunsi wa More than fresh. More than fresh. Yes. Uyu munsi ni umunsi wa barasta. Kuri wowe uvuze iki? Kuri njyewe uyu munsi ni umunsi wa barasta, kandi muri Rastafari ntabwo ari umunsi wundi ahandi ngo nakababara, kuko turi kwibuka umuvandimwe, turi kwibuka mugenzi wacu, mukuru wacu watubanjirije mu mwuga muri Rastafari ni ibintu byinshi. So hashize imyaka 40, ubu yakagombye ari kuba akiri ku isi, ariko yaratabarutse hashize imyaka igera kuri 40. Yes. Ni imyaka myinshi cyane. Imyaka myinshi rero uwo munsi muri Rastafari ntabwo tubabara, turishima kuko yavuye aha yimukira ahandi, ntabwo yapfuye nkuko bavuga ngo no, Rasta never die. Yes. Hanyuma dufite umufatanyabikorwa wacu ariwe UNICEF. Reka tubaze turebe ubutumwa butoya yatugeneye, ubundi turagaruka dukomeza na showbiz trend munsi w'abarasta. Waba ushaka kwiga mu mahanga mu mwaka w'2021? Ese ujya wibaza uko ejo hawe hazaba hameze mu myaka 5 iri imbere? Isi irimo guhinduka. Ese waba wibaza uko ejo bizaba bimeze? Igisubizo ni iki? UNICEF Education yateguye online event izaba ku itariki ya 10/11 z'ukwezi kwa gatanu. Iza gufasha guhura n'abarimu b'inzobere n'ababahagarariye muri za kaminuza nko mu Bwongereza, Canada, Australia ndetse n'ibindi bihugu, aho bazagufasha gutegura neza umwuga w'inzozi zawe. UNICEF kandi izagufasha ku applying ishuri ndetse na visa nta kiguzi uciwe. Wifuza ibindi bisobanuro, wasura urubuga rwacu ari rwo www.unicefeducation.com cyangwa ugahamagara kuri nimero zikurikira: 0785 36 83 92. UNICEF, master your own destiny. Yes, murabizi ko tuba dufite abafatanyabikorwa bagiye batandukanye kandi baba badutumye, tuba tugomba kubatumikira. Nimba rero warigeze ugira inzozi zo kwifuza kwiga mu bihugu byo hanze, wayibonye ni ukugana UNICEF, ubundi bakagufasha. Waba wifuza kwiga mu Bwongereza, Canada, Australia n'ahandi hose mu bihugu hari kaminuza zateye imbere ziri ku rwego rwa mbere ku isi, UNICEF baragufasha. Reka twikomereze n'abarasta bashyitsi banjye dufite uyu munsi. Mike, yes sir, Rasta Kimeza yaramaze kutubwira kuri wowe uyu munsi
uvuze iki ufata ute ya nunze muri ya Elder Rasky meza aramaze kuvuga umunsi n'amateka kuri twe ku barasta nyibutsa intwari yacu Bob Marley murabizi muramuzi mwese yego yes uriya niwe mwami wa reggae so kuri umunsi bw'umwihariko nibuka injyana ya reggae ku isi kandi nkaba nishimira ko igihari tukisegasiye yes hanyuma reka tubanze tubige tubihere mu mizi gatoya byatangiye gute ubundi kugira ngo Bob Marley yitwe umwami wa reggae niwe wazanye reggae cyangwa harundi wayizanye biza kurangira ari Bob Marley uyitiwe ras kimeza Bob nagaye wazanye reggae reggae yacuranzwe mbere yuko Bob atangira gucuranga gusa yari tarafata umurindi cyangwa se itarabona iri yanjyana uko uyumva ubu ngubu kuri munota injyana ya reggae imeze yatangiye kera yitwa ska bagenda bayidevelopa buhoro buhoro iza kugeraho kuri uyu munota ari injyana imeze kuriya nziza cyane ibyinitse inyura amatwi so kurero kugira ngo Bob yitwe umwami wa reggae nuko yagize uruhare runini cyane mu kugira ngo reggae imenyekane ku isi reggae iramenyekana ku isi reggae Bob atanga ubutumwa bwiza bufatika bwubaka kugeza no kuri uyu munota bukaba bukitwubaka n'ibintu yaririmbye muri za 63, 67, 78 za 79 za 80 ibintu yaririmbye muri icyo gihe ubu ngubu kuri uyu munota nibwo abantu benshi bari gusobanukirwa n'ibyo yavugaga yes Kim Ras Kim Ras Mike Mike so yes Ras Mike abantu bafata aba rasta mu buryo butandukanye ubundi bisaba iki kugira ngo umuntu yitwe umurasta urakoze kumbaza icyo kibazo cyiza ubundi kugira ngo witwe rasta rasta ubundi biva ku muco gakondo mwiza uva kuri ca rasta iyo mvuze job mbavuze imana yaturemye twese so kugira ngo rero witwe rasta ni uko uba ufite urwo rukundo yes ufite urukundo birahagije gusa yes hari abantu batekereza ko kugira ngo umuntu abe rasta cyangwa yitwe rasta ari uko yaba afite dread ku mutwe nava byo ntago ari byo ibi ni ibirango by'aba rasta ariko umutima wawe niwe wa mbere umutima niwe wa mbere urukundo umutima ufite urukundo uvuze ngo uri rasta ubwo uburiwe niba ugendera kuri we kwanza nanone iyo wemera kuri we uburiwe yes nta ikimeza nta dini bishingiraho kugira ngo umuntu abe mu rasta cyangwa rastafari nta dini ishingiraho rastafari ntabwo ari idini nta n'iryishingiraho ni ukuvuga ngo ushobora kuba umurasta uri umukatolika ushobora kuba umurasta uri umuyisilamu ushobora kuba umurasta nta dini ugira rastafari ni uburyo bwo kubaho ni uburyo bwo kubaho urumva kuko nyine ushobora kuba umurasta uri muri ayo madini yose nk'uko mbikubwiye Bob yari yaje kuba ari umuorthodox ni umurasta Jimmy Cliff ni umusilamu ariko ni umurasta ubwo ni urugero rwa hafi nkubwiye bw'abantu bazwi yego kugira ngo wumve ko rastafari nta ishingiye ku idini rinere ariko ni uburyo bwo kubaho uburyo bwo kubaho wewe wumva ukavuga uti ndashaka ndi umurasta ndabyizera ere ubundi abantu twese tuvuka tuva mu nda za ba mama batubyara turi abarasta buri muntu wese kuko n'umuntu wa mbere waremwe yari rasta Adam yari umurasta nukuva rero n'abamukomokaho bose ni abarasta ariko umuntu ahinduka akava muri rastafari ajya muri Babiloni bitewe n'ahantu avukiye umuryango avukiyemo bakagenda rero bamuhindura ukazashiduka bavuye muri rastafari wagiye muri Babiloni Bob yaravuze ngo ushobora guhinduka uva muri Babiloni ujya muri rastafari ariko ntushobora guhinduka uva muri rastafari ujya muri Babiloni ntabwo bibaho iyo muri rasta muri rasta ntabwo ushobora guhinduka ngo uvuge ngo noneho ngo uzi ko ngo nari narayobye naragoswe none ngo mvuye muri rastafari ekata oya ahubwo iyo umaze kuvumbura neza ko
watanye wavuye muri Rastafari uri muri Babylon urahinduka none ukaba muri Babylon ukaza muri Rastafari. Ya hanyuma hari umuntu unyohereje ubutumwa hano arambwira ngo Bob Marley yapfuye ryari, ubu ngubu yari kuba afite imyaka ingahe. Uyu muntu rero mu kumusubiza twihuse, Bob Marley yavutse ku itariki 6/6 mu mwaka w'igihumbi kimwe z'ukwa kabiri mu mwaka w'igihumbi kimwe 1945. Yitaba Imana ku itariki 11 mu mwaka ari we nk'uyu munsi ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi kimwe 1981. So wowe udukurikiye ubwo wahitwara imibare ukareba uyu munsi hashize imyaka igera kuri 70 ingahe? Ni itandatu yitabye Imana. Hashize imyaka 40 hashize imyaka 40 yitabye Imana. Iyaza kuba kiriho noneho abafite 76. Okay. Yes, hanyuma mbere yuko tujya kunjyana yerege mu Rwanda, reka dusoreze kuri aka kantu gatoya. Hari abantu bumva ko cyangwa bitiranya Rasta no kunywa urumogi. Tubivuge gutyo. Abo bantu umura unkunze kubivuze neza bitiranya Rust no kunywa urumogi, akumva ko Rust toujours agomba kunywa urumogi. Yes, ibyo bintu tugira ngo mu clearing mu bitubwireho. Ye naravuze ngo sinubwambere soye wa mbere umbajije ikibazo nk'icyo Mike ndabeshye. True, aba mu binyamakuru byandikwa, aba ku maradio, aba ku mateleviziyo, aho tugeze hose icyo kibazo barakitubaza. Ariko ntabwo biduca intege kuko tugomba kubaho buri munsi tugera gute twibukiranye. N'abasilamu iyo basenga uzarebe ni ibintu bimwe basenga, ariko ntibabineka baribukiranye. N'abagatolika ivanjiri iyo urebye ukuntu misa zitegurwa umwaka wose, usanga misa yo kuri Pasika y'uyu mwaka na misa yo kuri Pasika umwaka utaha cyangwa uwashize ziba zisa, ariko ntibareka gusenga baribukiranye, bahora basenga. So no muri Rastafari rero nuko tuhora twibukiranya, duhora tubivuga. Na urumogi na Rastafari ni ibintu bibiri bitandukanye ariko bifite ukuntu byuzuzanye. Ni ukuvuga ngo ijya gutera umureze bw'ibanze, tubanze duhere hano mu gihugu cyacu mu Rwanda. Mu Rwanda turahari turabarasta benshi cyane, si njyewe njyenyine, si Mike, abarasta ni benshi cyane. Washije uyu munsi kugera nk'ubu ngubu abarasta baduhagarariye bajya ahantu bita Imuyumbu, ariyo dufite community yacu y'abarasta, Movement of Jah People, dufite na Zion Train Movement. Bagenzi bacu kuko twese ntitwari kuba hano, dufite ibyo tugomba gukora, nabo bagiye hariya ku Muyumbu, bagiye mu gikorwa cyo gufasha. Hari umurasta mugenzi wacu urwaye, bagiye kumureba uko ameze, ariko twakoze na gahunda yo gufasha abaturage batishoboye. Uyu munsi twaguriye abaturage bagera kuri 30 ubwishingizi bwo kwivuza mituweli. Urumva abarasta ni benshi, hari abo bari aho Rubavu, hari abandi, barasta ni benshi ubwo turi hano mu Rwanda. Ariko n'urumogi rurahari mu Rwanda, ariko ntirwemewe kurukoresha ngo rufate urumwe, ntabwo byemewe hano mu Rwanda, ntabwo byemewe. Ariko hari uburyo rwemewemo none muri ino minsi, ndakeka nk'umuntu w'umunyamakuru ukurikirana urabizi neza uburyo rwemewemo. Bagiye kuzajya barukoresha mo imiti n'ibindi bintu, sinzi ukuntu nyine muri ubwo buryo. Ariko baramutse bagufashe mugenzi wanjye, yaba wowe yaba nawe uri kunyumva no kundeba, bakagufata uri mu urumogi. Ibyo ni ibibazo byawe uzajya kwisobanura. Ariko noneho tuve mu Rwanda, kuko Rastafari ni mpuzamahanga, ntabwo ari yo mu Rwanda gusa. N'urwo rumogi uvuga ntabwo ruri mu Rwanda gusa, ruri ku isi hose, kuko nta gihugu na kimwe n'iki na kimwe cyo ku isi wageramo ntugisangemo iryo tabu, kuko ni icyatsi cyarimwe cyatewe mbega cyarimwe n'Imana kandi kirimeza. Ni ukuvuga rero ngo nko muri Jamaica cyangwa amasitete amwe n'amwe muri Amerika, muri Canada, hari n'ibihugu bimwe na bimwe hano muri Afurika byamaze kurigariza ganja, mbega kuyiha uburenganzira kuba yakoreshwa. Bakakubwira bati kuva ku myaka 18 wemerewe, nta kibazo ufite muri wowe, ukumva ushaka kuyikoresha wayikoresha, ariko hari amagarama
utagomba kurenza yego muri ibyo bihugu yego Mike yes sir ndagira ngo usindagire iki kintu kubera iki babyitirira rasta cyane umuntu akumva ko mu rasta toujours egal kunwa wite ya urabona buri ugiye kure Rastafari yaturutse hano mu ndi muri Afrika byumwe hano mu Rwanda mu masoko ya niri ni ku mateka tuzi ko ariho kirimo umuntu cyavuye so ariko yaragiye iba developer muri Jamaica cyane sasa muri Jamaica bakoresha igitari bararyemera eganje muri Jamaica iremewe ubwo rero uzarebe na mafilme ya Jamaica indirimbo babatumagura abantu rero bose batubonye bahita badufatira mu gatebo kamwe na baba Jamaica ariko nkuko Elda bikubwiye hano mu Rwanda ntabwo ganje yemewe ntabwo Rasta mu Rwanda ntabwo dukoresha ganje yes yes aha ku butumwa bugufi abantu bari kutwohereza ni bwinshi bwinshi cyane turanabashimiye abenshi bashimishijwe nuko uyu munsi twabatumiye abarasta ku munsi wabo ngo mwakoze yes ngo mwakoze kuri abo batumirwa ngo nanjye nkunda abarasta cyane bahe peace hari umu mama wambwiye ati yambwiye ati ngo ndi umu mama ariko nkunda abarasta bya hatari ati bamere peace mereye ikaboga give thanks yes hanyuma injyana ya reggae rasta ubundi na reggae birajyana mu minsi yashize mu Rwanda twajyaga tubona abahanzi bakora reggae ari benshi tubona ama groupe ama band akora reggae especially Holy Jadoves ariyo namwe mwahozemo yego ariko ubu ngubu byasubiye inyuma kubera iki mubona reggae habura iki niki kiri gutuma igenda isubira inyuma mu Rwanda okay ntabwo twavuga wenda ngo reggae ngo yasubiye inyuma yonyine muri kino gihe muri uno mwaka n'amezi tumaze turi muri covid umuziki muri rusange wasubiye inyuma ariko wenda mbere yawo na covid yuko iza reggae yari yarasubiye inyuma ariko bitari cyane kubera ko mbere nk'uko bivuzeho Ritadox twari turaho ariko n'ubu turahari turahabaye ubu umuntu akeneye Ritadox yayibona cyane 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 ntabwo nari ukeneye Ritadox kwiza kwepetimenga mu event yariyo yose kuba wabitubwiye hakiri kare ubundi tukitegura tukaza tukagukorera ibyo ushaka yes kuri uyu munsi by'umwihariko hari n'indirimbo ugomba gushyira hanze rasi kimeza siko bimeze niko bimeze iyi ndirimbo yitubwireho ni yawe ku giti cyawe cyangwa n'ubundi ni mwarongiye mwihuza nka Holy Jadoves ni ukuvuga ngo Holy Jadoves irahari twatangiye turi abantu benshi kugera ku munani gutyo bagenzi bacu hafi ya bose bari Gotamasimbi ninjye na Mike twasigaye ako tukishaka abandi bagenzi bacu bo kudufasha kugira ngo iryo zina rya Holy Jadoves ritazima ariko ari abo bagiye hanze ari Ras Ngabo ari Kayaga Maguru ari Bakasi n'abandi aho bari nabo barakora bamaze gusohora indirimbo zabo ku giti cyabo cyangwa se mu mabendi babamwe ngiyo nanjye no kuvuga ngo irugori rwerage ku launchinga ni ku izina ryanjye rya kimeza ariko bitakuye ko ndi muri Holy Jadoves no kuyikora nafashijwe na Holy Jadoves kuko nafashijwe na Mike mfashwa na Ngabo Ngabo niwe wakoze audio ahari mu Busuwisi atwohereza audio njye na Mike tujya muri studio dushyiramo amajwi turongera turayohereza Ngabo arongera aramikora mixage n'ibiki byose ibikorwa byose ni kuvuga indirimbo yakorewe mu Busuwisi yes yitwa Rugori Rwera yitwa Rugori Rwera muri studio yangabo yitwa Mizi Record hanyuma ikaba igiye gukorerwa distribution na promotion na label yitwa Brotherhood nayo iba mu Busuwisi nayo niyo mu Busuwisi wow ndumva ari sawa cyane ubu wowe mu minsi mikeya nawe ntugiye guflying Gotamasimbi ko numva ari wowe mwatangiye gukorana cyane nta kidashoboka nabyo byashoboka ariko burya njyewe kimeza nyine ndi kimeza nkunda
igihugu cyanjye cy'u Rwanda. So kuba mubonye opportunity yo kuba najya iburayi cyangwa muri Amerika, ntabwo nagenda, nagenda ariko njyewe nafite gahunda yo kuvuga ngo ngiye guturayo. Nshobora kugenda nkakora, wenda niba ari show injyanye nkayikora, niba ari iyindi event cyangwa ikindi kintu kinjyanye nkaba nagenda nkagikora, ariko nkigarukira kuko iyo ndi hano mu Rwanda numva ntuje, bameze neza, nta kibazo nkunda igihugu cyanjye. Yes, hanyuma Rugori Rwera indirimbo washyize iri bugiye kuri YouTube ryari saa sita zuzuye ku isaha ya saa sita zuzuye, saa sita zuzuye. Yego, umuntu wese yajya kuri YouTube n'andi ma platform yose ashobora kuyibona. Yego, ahangaha kuri BTN niho indirimbo igiye gucurangwa bwa mbere, bwa mbere, bwa mbere. Ariko mbere yuko baza kuyiducurangira n'iminota nayo ibiri kudutwara, kandi hari n'abantu benshi baba bari kohereza ubutumwa. Yagize ati bonjour Etienne, nanjye ndi umumama ariko nkunda ba Rasta cyane. Iyo numvise amahame yabo numva rwose nta n'umwe utazajya mu ijuru kubera ko bagira urukundo. Rasta love you more. Urakoze cyane. Yego, yagize ati yampaye twishimiye aba Rasta bacu kabisa. Hari hashize igihe kinini tutabona aba Rasta mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ariko kuba BTN mwabibutse muraba agaciro cyane. Bampere peace kandi babwire bagira umunsi mwiza. Yitwa Birori, aherereye Indego mu ntara y'Iburasirazuba. Ubutumwa bwo buri kuza ari bwinshi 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 cyane. Yagize ati yo Ivan Louise, gusa nishimiye ko mwadutumiriye abo Barasta by'umwihariko Rasta Mike, ndamwemera cyane. Bob Marley niyubahwe, ntituzamwibagirwa. Iyo ndirimbo One Love muyisubizemo, urayumva uyu munsi ni uw'aba Rasta. Bob Marley n'indirimbo z'aba Rasta gusa gusa. Undi yagize ati One Love go mwiriwe neza, mudukinira indirimbo yabo. Ni Saidi Kabuga, Saidi mukanya rwose, uraza kuyumva indirimbo nshyashya bakoze. Hanyuma Mike, yes sir, wowe ni iki uri guteganya? Nawe urateganya gukora indirimbo yawe cyangwa hari izindi proje uhugiyemo? Bo mu bihe bizaza mfite indirimbo, mfite ibihangano, ariko ntabwo njye ndaba tayari kuzisohora, ahubwo ndacyari turacyari kurwana kugira ngo rege dukomeze tubiyubake. Ibyo byo ni ibintu maze imigihe kandi ariko umfasha nibigera aho bigera nanjye mpindukire mufashe, dufashanye tugira aho kizagera. Ngo ndi mama Nicole, ewana bampere peace, nice day ku Barasta bose. Hari umuntu umbajije akabazo k'amatsiko, arambwiye ngo abo Barasta mbazi kuva kera cyane nyiri umwana muto Kimisagara, ariko kuri ubu ngubu ntabwo nkibarizwa mu Rwanda, sigaye mba hanze, ariko ndabakunda cyane. Mbariza kimeze uti dread zawe uzimaranye igihe kingana iki? Izi dread na izi dread zimaze igihe zibereke ya izi dread zimaze igihe, ariko ni ukuvuga ngo ntabwo ari zo dread za mbere njye ntunze, kuko dread za mbere iyo ziba zikiriho ziba ziri kukabakaba ahangaha. Izi ngizi ubu ngubu urebye ni iza gatatu, ni iza gatatu. Dread za mbere nari nzifite, nashyizeho dread bwa mbere, ngiye nshyiraho dread bwa mbere muri 90, nyuma y'imyaka ine muri 94 ndazogosha kubera impamvu nshyiraho izindi muri 90 muri 2010 2010 yes. Ubwo byanze bikunze nabwo ari kubyumva ko zimazeho igihe kandi ari za gatatu. Rero ni za gatatu zimaze imyaka itanu, imyaka itanu, 5 years, 5 years nyinshi. Bye, wowe ni ingahe izi zanjye? Izi zanjye nanjye zimaze imyaka irindwi, imyaka irindwi. Wow, byiza cyane. Uyu ati Iva, ndabasuhuza cyane, ni famiye Iruramira, ni famiye Iruramira narimba kumbuye. Urakoze cyane famiye Iruramira, ni famiye idukunda cyane, famiye ikunda show busy trend. Ngo VIP Rasta, ndabemera cyane, ngo dukunda ibikorwa byanyu, more blessings.
ngo banyitsa Sayidi nuye mu karere ka Kayonza ndabakunda pe abo bantu barabizi kabisa. Mwaramutse neza, mwageze neza gutumira abo batumirwa, nibamfashe kuba umurasta ndabikeneye. Wow. Nimba bikeneye wabyumvishe. Ntacyo tugufasha kuko nakubwiye ko umuntu wese avuka ava mu nda ya mama we ari umurasta. Ubwo rero Mike nawe yavuze ati icyangombwa ni ukubita kubivuga mu kanwa ka ukemera uti yewe ndi rasta. Noya kanu nababwira abantu wenda batazi muri Rastafari harimo ibice bitatu. Harimo abo bita Rasta ku, akaba abo bita Rasta fu na Rasta point. No kuvuga ngo uwo bita duhere kuri point. Ariko unanyarutsa Rasta point ni wa wundi w'umurasta wamubwira ko ari Rasta akabihakana kandi ibikorwa akora iki byose bigaragaza ko ari Rasta akabihakana ariko ari Rasta. Uwa kabiri ni Rasta fu mu basazi uzabona abasazi harimo abasazi b'aba Rasta n'abasazi b'aba Babiloni. Wa musazi utera abantu amabuye urwana ugira gute urya ni Babiloni ako wa musazi uri kamwe n'iki n'iki uri ni Rasta. No Rasta cool. Rasta cool ni njewe, Rasta cool ni Mike, Rasta cool ni wa undi wari wese wemera ko ari Rasta. Udafite isoni zo kwitwa Rasta. Akabiharanira, akabirwanira ndetse akaba yanabipfira. Yes, mwakoze cyane. Hanyuma turi kugana ku musozo kugira ngo tuze no kubona umwanya wo gukurikira iyo ndirimbo nshyashya Rugori Rwera washyize hanze. Ni ubuhe butumwa wumva bukuri ku mutima Mike kuyu munsi waba Rasta? Nicyo wabwira aba Rasta n'abakurikiye BTN bose muri rusange? Yes, ja Rastafari abantu bose muri make icyo nababwira cyane cyane abanyarwanda abavandimwe, tukomeze tugire urukundo ruturanga iteka, dushyire hamwe twibakire igihugu kandi mu muco nyarwanda utavangiye. Give thanks. Akandi kantu nakongeraho, uriya mugabo yaravuze ati ngo tuzamwigishe Rastafari. Bo, ikintu twaza gukora twaza kumuhaka nimero, baba bashaka information ntabwo baba basobanukiwe, twavugana tukagira ibyo tuganiraho. Yes, hanyuma Rasta kimeza nawe vuba vuba mu munota umwe dusigaranye. Urakoze. Njyewe mbere na mbere ndabanza kwifuriza aba Rasta ku isi yose, mu Rwanda noneho by'umwihariko bagenzi banjye, umunsi mwiza wa Bob Marley, tugire umunsi w'amahoro nk'uko Mike bivuze, tugire urukundo kandi tugire amahoro. Ikindi navuga kuri uyu munsi mbonye akanya nyine muri no minsi ndi kugerageza kuba nabivuga, kuvugira njye nivugira na bagenzi banjye duhuje umwuga wo gucuranga, ko ubuzima bumeze nabi kuva Covid yaza, nta mucuranzi ukigira shebuja niko navuga. Kuko nta simeruka gashahara, nta tuzuye, bega birakomeye, abatureberera batuvugire barebe uko byagenda, natwe tubeho kuko natwe turi abantu twavukiye amezi icyenda nk'abandi kandi natwe turi abanyarwanda. Rero madutekerezeho natwe barebe uko twabaho. Yes, mwabyumvise kandi ubutumwa bwanyu ndizera ko bwageze ku banyarwanda badukurikiye. Ndetse umuntu ubutumwa bwanyu bagiye gusorezaho ni umuntu arambwiye ngo kimeza mwibutse groupe Twins y'igikondo turi kumwe. Yes, Twins! Mwakoze cyane rero mwese twabanye muri Showbiz Trends. Ikiganiro cy'uyu munsi tugisoreza aha ngaha, hanyuma mukomeze kugira ibihe byiza munogerwa na gahunda zitandukanye BTN TV ibafitiye. Tugiye guhita dukurikira indirimbo Rugori Rwera ya Ras Kimeza. Mushobora kujya kuri YouTube mukayireba kugira ngo mumuteze imbere. Reka nshimire na Kapo wari kuri Technique. Mwakoze cyane, ciao.